kurushinga tubasabi yomu ugisha data mwiza wo mwijuru muko kera washingiye adamu na eva ngwino yoboro ukwe umugisha aba bombi n'amahoro adashira bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe
fashe umwami umuyobozi wa gahunda fashe umwami uri gutegurira hanga ha wese ufashe abasango fashe n'abashitsi twese umwami uko turi hano tubone umugisha wawe ubane natwe muri birori umwami urakoze kubyumvise satana cecece kirugo yaturamuhambirije mu izina rya Yesu bademoni buryo bwose bahambirwe kuzimu maze ubuntu bw'Imana ari bwo bubana natwe uyu munsi wose urakoze kubyumvise twese by'Imana mu izina rya Yesu ndagira ngo rero mbasabe rwose dukore ibyihuta umunsi uciye ikibu umunsi uciye ikibu nasabaga muzehe gasa nabo kugira ngo wakire abashyitsi muvandimwe bitera mwaho ngo ufite urukunguzi najya gusa nsaba igihe hino turamukanye nagira impagarike n'ubugingo Imana ihame natwe yego twese bityo rero nishimiye ko Imana nagutumyeho ejo yakubwiye ukaba uri kwifatanya natwe ejo hari umunsi w'abagore tujya amahirwe tuja kwishirana urugo rwacu umuryango wacu uba intangarugero ejo rero baradushimye ko twabaye intangarugero mu miryango yitwara neza dusanga ibyo birori tutabyihererana niyo mpamvu twagutumye hamwe n'abandi inshuti n'abavandimwe n'abari hariya bose maze ahasigaye rero wicare ugubwe neza ahasigaye duhuze ibitekerezo bisanzwe by'abavandimwe n'inshuti n'ibyishimo bisesumbye murakoze fanabo ejo wari umunsi w'abagore twawufatanyije nabo kuwizihiza none uyu munsi ni uw'abagore n'abagabo natwe jye nawe tukomereze murakoze urakoze murambira amashyi cyane murambira amashyi rwose uwashakaga fansi ejo wagenze neza ugize uti twicaye tubatumaho habaye uyu munsi n'uyu munsi maze reka ejo hazaba ejo bundi uyu munsi haba uyu munsi iby'ejo bizaba ari abameka ibyishimo ntibigira iminsi ntibigira amasaha n'ikimenyimenyi uzajya ku ya gatanu urabigize ukwezi gutaha bityo rero ntabwo mbatumira ejo nabatumiye gukora ibyishimo byo ku muryango wanjye wabaye indatwa aho ntuwe wabaye aho nabatumiye dukomeze ibyishimo twatangiye ejo tubikomeze rero za mayinukwe ariko ntabwo nabishaho bari muri iki nagiye abantu batari twebwe batari dutanga urugero uyu munsi uzamara ukwezi kandi turabona tukanabubahiriza nta n'impamvu rero yuko n'indi minsi itabaho icyicaro cyabayeho ejo n'uyu munsi hariho ikindi ntacyo byatwarerega ibiri twoye kuvanga ibibazo rero uko tunakomeza kuganira ndasaba abatugereje mu byishimo uzu munsi mukuru uzu kuntu nishimye ari imbere y'imbere amahirwe niba ari mu mutungo uzasigagira amagaranga ifungo none usigagira ibyari byose udusanga nk'uko agiye ujya kiri iwawe nanjye ariko ni ukwakiriye tudasanga umwe bavanga oya nibyo rwose rero burya n'abanyarwanda baragira bati ngo imbyino y'urugo ateye niyo wikiriza mu ifunguro mucunguzi ukumwe tugenda muri uru rugo ariko uyu munsi urasanzwe kuko ntabwo navuga ngo ntusanzwe nagira ngo nsabe umwana wanjye w'umukobwa anzanire abanyarwanda baravuga ngo amaboko masa abandi nta n'ijambo ritagira
inzoga y'intango nziza ngutuye nagira ngo ugire hayino nawe umfundurire kuko sinaturira ku rutuku je ne bigaragara ko yengetse neza bakira muze urakoze somaho kuno gutuyizo gihi ukuntu yoshye amatagira gitereka ku buzima bwacu n'abandi zirabagera hamwe kose mama fitanye ashiraza no gushye ndumva iko ibari ku izina ryanjye rya gasanawo muvandimwe rero nagira ngo oya ihangane gato n'urushoje ariko n'urushoje uko kugwana n'urw'amahoro uravuze uti tereka hasi banze ishye ubwo uko wayizanyuze wayizanye ari umuyagi urakoze nahawe umwanya sinahawe akanya muvandimwe naje muri urugo nk'uko natangiye mbivuga nsanzwe mbigenderamo ariko uyu munsi by'umwihariko naje muri urugo nze gushaka umubano nze gushaka imbaraga ariko nzisanganywe igihe gito naje muri uru rugo nza kurusabamo irembo irembo bararinyemerera nsiga ndifashe none ubu ngubu haraba ibicuko bavuga abandi bo mu burengerazuba n'ahandi bavuga ngo baje gusubya oya nge naje gusaba umugeni muri uru rugo umugeni nasabiye irembo ndarihabwa ndetse ndanarifata iryo ryo jambo ringenza uwo mugeni nsaba n'ufite ikirezi bete abamusabira umuhungu wanjye sijya wisabira wenderuka ndi umunyamayaga cyangwa se ndi umunyankiko oya nakira agakiza tuyisabe nepo niwe muhungu wanjye ufite ikirezi ngo niwumenya ko kera kuko naza gusanga nepo byo kirerera neza kererege nawe ababyeyi bombi maze tuvuze impundu murakoze urakoze cyane muzeye butere urakoze kuba abavandimwe tuganira ari inshuti muri uru rugo rwacu n'umuryango we yaje kunsaba irembo ariko sinjye yarisabye ku giti cyanjye njyenyine yarisabye umuryango wanjye kubera ko cyane tubana nasanze abo twari hamwe nanjye ubwanjye irembo tutanyima ariko mubwira ko umuryango wanjye utagizwe nanjye nawe utwari hamwe nk'abatarenze batanu nababwiye ko nzabimenyesha umuryango wanjye none umuryango wanjye wateranye ntabwo nk'uko usanzwe ubizi utera ubundi iyo usaba umugeni umusaba umuntu umwe cyangwa usaba umuryango uko nsanzwe mbizi uko dusanzwe tubigenza arijye ari wowe umugeni usaba irembo irembo ukaryemererwa nk'uko nabigenje ndetse ukarifata nk'uko ujya urifata iwacu igihe cyagera umuryango mugari wakwicara ugasaba umugeni bikagaragara nk'uko sinca amarenga ndavuga ibigaragara nanamwemerewe ntundabe n'uko baseka seko bishimye oya oya ntaho umuryango wanjye urakara kandi avuga ko dusanze mu birori kuko rero turi mu birori byo kwishimira ko umuryango wacu wabaye indatwa aho dutuye ko twitwara neza nyine n'umugore wanjye ntabwo aricyo cyatuma uvuga ko guseka no kwishima ari uko bagiye kwakira uyihangane gato ibirori mu bindi ndihangane twumvikane intero nyubwo ateye niyo wikirize ni nziza kuri bo nk'umugeni nayikirije ariko ko numva ushaka kumwihahura
reka rero tukurikize umuco wa kinyarwanda nuko nzi ko ntacyo wanyima ni ikintu nyine ko si umuntu n'umuntu n'umugenzi ikintu cyansabye umuntu nagusabye umuntu ngusaba inka ukayima siko rwanda rushingira nta gitangaza nge nawe nabibonye nta wandangaza icyo rero kandi urangara umuntu yari gusaba ifiza arangaye undi arayitwaraje nyuma ye uwo ni umusike bityo rero nagira ngo umuryango wanjye rimwe nabwiraga ku irembo twarimwemereye ariko mubwira ko umuryango wanjye wose udahagarariwe wagaye n'abantu bake cyane n'undi muryango mugari waje nagira ngo ijambo nibahe mwemere ko uriya yasaba umugeni niba ntacyo tumurengaho cyangwa nibyo tugushimaho tubivuge ariko si ukurenga gusa murakoze ariko mwumvise ijambo umusaza ati mwemere mwemere nyine si byose ariko bazanye n'umugabo wabimukiye rwose uyu mugabo wicaye aha ngaha uyu nguyu uyu mureba hano namusanze hirya hariya ahagaranye n'abapolisi babiri mu muhanda bambaye amajiri nari mwaye imodoka y'ivatiri ubwo barafata bahagaranye kandi baziranye ndabwiye ntiwanjye kibibazi kureba abapolisi bagiye kungirira nayo bagiye kuca amafaranga kandi nkaba ndeba muziranye ntacyo wafasha aranyihora yanga kugira icyo asubiza none azanye n'abantu baje kwaka mushiki wanjye mbere yo kugira ngo rwose nemere gutanga mushiki wanjye muha umuntu wazanye n'umuntu wanze kungirira neza kandi yanabara abanze asobanura impamvu murakoze mwana wanjye nicyo nashakaga ariko bwabaye hari abantu baba baje mu bukwe uwo muntu niba ari inde niba ari umuvumba twagendanye wenda nzi ko na kera byahozeho hakaba umuhe w'abatware n'umuhe w'abagenzi yaba yamutubwiye izina tukanamumenya ikindi kuba nabwo hari ibintu dukwiriye kujyamo bitari ibyacu abapolisi gufata umuntu n'uburenganzira bwabo bagira ngo baturinde tutaza kugira impanuka n'ibindi ibyo nabyo mu bukwe twabizira mwaretse abapolisi bakubagira nabi tukazabaregera abapolisi bagenzi babo ariko two tukigira mu bukwe bw'abana bacu nanone umuvumba ni tumuzira gutere karame karame mbese ntumbwiye karame si uko nyubashye cyane rwose umwana wanjye yize ikinyabupfura hari icyo bita gushiba ikinyabupfura ubwamutsinze n'icyubahiro nibyo byiza yakoze ntabwo utavuga ibyo yagize neza rwose mwana wa ndagushimye kuba nkuvuga niko tungana nibyo rwose undi mwana muri abo bana banjye wakuvuga izina ni inde ngo twamuhana pe wakuvuga mu izina hano yawe ikomeretse ngewe nawe tuziranye tubana tungana n'ubundi nige n'aba bana nabo baraguma badutsinde nk'abakuru baduha icyubahiro ahasigaye batwemerera umugeni maze igihe nawe tubyine twitakuma bityo rero nkomereze ku byo umwana wanjye avuze inshuti uyimenya mu byago ni nacyo yareze umwana wawe ko atamutanga mu byago yari afite kandi yari afite ubushobozi urakoze urakoze cyane mu nshingano z'abashinzwe kuturindira umutekano ariko ntimuze kwitiranya n'abantu baje kuvumba mu byitiranye n'abantu baje gusaba umugeni uriya mugabo ubwo mubonye atamuzi izina natwe ntabwo izina rye turizi yaba ugira ngo turakubeshya nawe tumuhe imikoro yisobanureho wenda wumve ko twari turi hamwe koko urakoze kuba ukoresha ijambo kuvumba ese ko atibeshye ngo aze kuvumba ari nyir'urugo yicaye hano kuko ko yaje mu rugo rwanjye ko umuntu avumba mu rugo rwa rwagasana we kuko ari njye nyir'urugo kuko ataje kwicarana hano ngo avumbe aba ari njye umwereka aho abavumba banjye bicara akazi iwawe iruhande rwawe abavumba bawe se nabaye katumuyobore noneho aho bari katumuyobore aho abavumba bawe bari tumubwira basange niyo mubwire urugo ni urugendo abavumba bose wazanye batitwa bakwe banyoherereza ariko naha n'iwawe n'icyicaro bakicayemo yabemera ko hari abavumba twabaha akanya nabo bakicara hano oya intebe ni ebyiri hari intebe yawe n'iyanyu aha se baduteguriye y'umuryango wawe n'uwanjye umusaza asa nabo karame aha twicaye ntabwo ari baduteguriye muri icyicaro wowe nande n'abo twazanye n'abavumba bande bo muri uru rugo
nibaze hano nibahaguruke ntaje bose bahaguruke ntaje usiga rero ubwo haba ikicaro bakigera hangaha nabateguraga hangaha numva twakubahiza ikicaro bahawe bakigera aha tukabihorera cyangwa ahubwo tukabwira bagataha wenda baba bibeshye reka nkubwire rero uri mukuru umugani w'ikinyarwanda uravuga ngo umwana nagitaka kwisha igihango none nibutera bihama nigasana buse gasana karame nta bana na gito ngo mwishi igihango nta gito muri twe nta namuto muri twe ni twese nkabicamuye ikindi icyakiba gatozi ariko iyo bigeze mu bukwe n'intungane n'abasenga bavuga ko bwira icumuye kangahe ariko twe twagira ngo dusabe umuvandimwe twitwarire uwo munyacyaha n'ejo hazaza ntazongere ndamusengeye mu izina rya Yesu ntazongere gukora icyaha amen ariko ubwo mutangiye no ari mwari mutangiye mwihakana ko atari uwo mwagendanye ari umuvumba none n'abavumba mwazanye mutangiye kwemera ko mwabasengera ibyaha bikana bavaho turi abasenzi bakomeye rero batari abasenzi muri abasenzi batari abasenzi ibyo ni byo nanjye nsanzwe mbazi ko ariko muri ariko tutagiye no muri biriya by'abapolisi cyangwa n'ibyo by'abavumba numva yenda bo banaza baka urugo rwacu ruragendwa n'abavumba baraza n'abatumiwe ibyo byo birasanzwe ariko mbere y'uko wenda n'ibyo gusaba umugeni byanaza utera nk'uko nawe wanabivuze kumenya nako birasanzwe no kugendererana hari inzitizi zindi zikirimo ku buryo butera atari akwiye kuba yaza hano ngo aje gusaba umugeni kandi iyo nzitizi ya mbere ataranari kubura mu nzira utera urabizi mu kwezi gushize ibyo umuhungu wawe yakoze ubwo yazanaga yafataga inka zawe mu gihe mu ifamu yanyu mwari mwararwaje uburenge akaza agaturira inka zirwaye uburenge mu ifamu yacu inka zacu zirafatwa zirashira turavuza ibintu birananirana ntibirabizi icyo cyaha ni icyaha gikomeye kandi nawe twakikugejejeho uracyumva utubwira ko uzashaka umwanya ukaza ababyeyi bacu twese n'umuryango tugaterana tukiga icyo kibazo ku buryo umwana wawe umuhungu wawe akora icyaha yabigambiriye akaza akaduterera nk'uburenge bikamera kuriya ubu tukaba tukiri muri ibyo ibyo biracyari aho ntabwo umuryango wawe uraza nawe ubwawe cyangwa se ngo wizire ibyo bintu tubiganireho icyo cyaha niba cyakurwaho ibyo tubiganire nk'umuryango none turashaka umugeni ibyo mwadukoreye bitari byava mu nzira utingirashaka umugeni njye ku bwanjye numvaga ntari nzi ko sinatekerezaga ko watinyuka ubungubu ushaka umugeni uzi n'ibyo bibazo biri aho ngaho sinzi nagira ngo wenda sinzi urasobanura warakoze icyo cyaha ni umuhungu wanjye wabisobanuye neza ko ari umuhungu wawe nabisobanuye ko ari umuhungu wanjye ariko ntugagiwe uyu mwanya niyo myaka si ukwibagirwa imyaka ugezemo se cyangwa iyo icyaha kimaze gikozwe iyo ngezemo n'iy'amazinda ntiwandenganye ubu ntukibuka ndibuka nkibuka kugusaba umugeni nkibuka kwicarana nawe ibindi ugakekeranye ibindi simbibuka neza nkatekereza nkabishyira none se wagira ngo bakoze tuzi ko byabayeho twarabyumvise tubifashwa n'ubuyobozi bwacu budukunda niyo mpamvu wenda nabimenye nkumva yuko ibyagiyemo leta biba byarenze inzego zanjye ntabwo nigeze mbyibagirwa ariko nzi ko byabayeho ibyo nibukaga ni uko nzi kuri inshuti yanjye nibuka yuko njya gushyingira ukanshyingira nkongera kwibuka yuko nicaranye na Butera bwa Rwibasira nicarana n'abandi na rwa muganga noneho tukaza uyu munsi ibyo tuzabigenera ikindi gihe uyu munsi w'umwihariko ibyagiyemo leta tubiharira leta abaturage tukayoboka genewe tugakora ibikwiye ukanyemerera umugeni maze ibisigaye akwemerera umugeni waramariye inka nkakwemerera umugeni ntabwo nabikora sinumubaranga sinanazimara sinabitinyuka ntiwabishakaga ntabwo nanabyigeze n'ibyanandoro icyo cyaha nticyabaye none icyo cyaha sinzi ntabwo nyizi rwose ntabwo cyabaye n'icyaha kuri iki ariko umuryango wanjye ntabwo cyawubaho hanyuma ibyo wajyanye muri leta se n'iki
nuko leta yatubwiye ko hari ahantu harwaje uburenge tugashyira mu kato nagira ngo nicyo cyahandegaga kandi akato sijye ugashyiramo ugashyirwamo niba rero iryawe rero ribatashyirwa mu ryango bikemerwa na leta gusa se wabanje mu miryango koreyo ndi mu buraje gusaba umugeni uragira ngo nabanje kurese oya nabanje mu buraje no naho rero gusaba umugeni ngira ngo batangira kuri ibyo hasigaye umuryango ukabanza ukarangiza ibyo naho gusaba umugeni rikaza kuza nyuma takari kazaza nejo oya ntabwo byaza nejo ibintu n'abantu nge nawe turahari nge numva ngo uyu munsi nagusabaga ngo tugire umwihariko yo kugira ngo dusabe umugeni dushingire abana bacu ibyo bikigaho aha muri uru rugo rero twacu twebwe urahari kandi niko tuzi ifite izihari ku buryo utaza kudusaba umugeni kandi icyo cyaha kiradukomereye cyaratubabaje muvandimwe najya nguma akanya ngira icyo mbivugaho bimwe na bimwe nk'ibi byiza byo gusaba umugeni ariko ibintu by'uburenge ku buryo n'umuryango wacu wabirenze ntabwo akibitekerezaho cyane ntabwo akunda kubyibuka cyane najya mwibutse rero igihe inka zari zikutse abana baje kuzega wa muhungu wagiye muri amerika cyagiye aragiye hari inka zikutse abana basigara kuyibuga basa nk'abakina batya inka ziratana zitya ariko iz'abaturanyi zo zirwaye inka ziratana zijya mu mwanya wanyu nazo iz'abaturanyi zanduje zizacaho ariko noneho kuko bataba basobanukira izacu n'iz'abaturanyi zose bakuriye hamwe bazita izacu ariko noneho ibyo bababwiraga ko inzego z'ubuyobozi zabikurikiranye ubu zirimo zirareba neza ikibazo aho cyari kiri amakuru mfite ni uko ikibazo ari iz'abaturanyi kandi gutera nta ruhare bigezemo nta n'ubwo hari icyo gihe nanjye sinari mpari hari urundi rubanza twari twagiyemo icyo nabizeza rero ni uko ikibazo kimara kugaragara neza nk'uko twamaze kubyumva yuko zari z'abaturanyi natwe tuzabishinja abo ngabo niho ibihano bizafatirwa abo ngabo nako tuzabayobora hanyuma tubakurikirana ariko cyane cyane inzego z'ubuyobozi nuko zibizi murakoze cyane rero numvaga butera atazira ikibazo cy'abaturanyi rwose nambashimiye nanjye mu kiganiro cya mbere twagiranye umwana wanjye ashinja umuntu wazanye hano cyangwa yamukoreye yabanje kubihunga ariko ageze aho ashyira imiti impembera yumva ko kwemera icyaha ari ubutwari aratwaza aracyemera haje ikintu ho kireba umwana yibyariye ushubije uyu murumuna wanjye Gatera ko bari bagiye mu rundi rubanza ndumva mukunda imanza cyane nabibonye kandi hari imanza zingira byombi reka twumvikane hari imanza za gacaca zacu za kera z'umuryango nibyo turimo ubu kugira ngo gikemuke ntabwo ari za manza zikoresha ikaramu n'impapuro gute wakomeje ubupfura watangiranye kandi ubwo usanganwe kwemera icyaha ko ari ubutwari ahasigaye umuryango wanjye ukagira icyo ukubwira umuntu ngo wari kumwe n'abapolisi twaje kumva yuko ari ngombwa yuko birimo polisi tubirekera polisi birimo ibyaha byacu by'abanyarwanda bindi nabo ni abanyarwanda ibyo birenze inzego zacu ibirimo ibyo byo guturira inka ibyo birenze ubushobozi bwanjye kandi urubanza bababwiraga ntabwo nkunda kuburana ubundi igihe urubanza nkunda ni ukuva inda imwe urubanza nkunda ni ukwicara namwe nkayiga nzi no kwivuga nkaza gusaba umugeni nkamuhabwa imanza n'iz'ababuranyi zihora mu nkiko maze ibyo by'izo zindi simbizi ntabwo nakwemera ibyo icyo ntazi ni n'ibyo ntazi maze rero ibyo ntazi ni ibyo byo oya mu by'ukuri ibyo bashinja ngo yabana mwayatamanye nta n'ubwo ari ibyo ntazi ari icyo ntazi ibyo nge nawe ntabwo tubimenye tubiganira ntukajye mu mfuro oya ntabwo twabimenye maze rero muvandimwe karame rwose waje twarabaye wangiriye inama nanjye mugira izindi rero siho twatabarira mu nama n'ikiyaho kandi kwemera icyaha ni ubutwari kuba utakizi nabwo ni ubutwari kwemera ibyo utakoze ni ubugwari noneho
reka rero ndeke umuryango wanjye uzabanze ubyigiza gusa uzabashake ni munsi ahubwo musaza sana uko yena bivuga atewe n'abaturanyi numvaga jewe namwe mutari mwabimenye neza uko nayo mbibasobanuye ko ngerageje kubikurikirana ko natwe byagiteye akababaro nidusanga gihama umuryango wacu tuzagihungira bizaterwa n'igisubizo ko kizaba cyagaragaye kiri mu buyobozi reka tugitegereze itara zagaruke tugane ku cyaza yavugaga ubwo nicyo bamwifuriza nuko bamwifuriza ko azagaruka mu rugo ategereje imanza za leta ya navuze gacaca acakire bavandimwe bicaye hamwe gasana umugabo yarahagurutse ajya kwituza aragenda umuntu ngana rwa muganga aramubwira ati inyana ko zitaracuka wangengereje umugongo noneho ati mugejeje umugongo agenda atya atya ageze aragaruka ati mugejeje umugongo ntangenje kukwitwaraho nagiye none ndagarutse uje kwemera icyaha uritwaye nditwaye none se abamaze nyine bagahamba nibabanze tubyemere turebe kubyemera naje wambwiye tugenda uzagaruka none rero navuye nakaze mu rugo none nagarutse urese naje kongera kugusaba kandi uriya mugabo yagize ati twagihaye abagikurikirana n'ikiduhama tuzagihongera nagenjeje umugongo nagarutse naje gusaba imbabazi n'ikiduhama tuzagihongera reka nanjye niba ari uko navuze nicaye reka mabwiye muryango wanjye umuryango wanjye ni imfura pe uriya muvandimwe aka kwemera icyaha bijya biravuna ako ibyo ashojeriyeho uwambuye imbabazi hari icyaha tuba dukoze pakemeye hari icyaha mubambera amashyi mubongera amashyi cyane maze manwe niba ari ukubera ko dufite imisaya myiza ngo ntibaduhishe iyo ushimira umuntu muhishe badukomere amashyi ongera uhaguruke mwana wanjye ya tere ni Manuel uriya n'uriya mugabo wari wicaranye n'uwivuze Manuel.